Mumeze mute nshuti bakunze bayisanzure TV. Aha, bimeze bite hirya no naho muherereye. Natwe tumeze neza hano muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Icyo tubabwiye ni uko uyu munsi tubazaniye amakuru meza cyane. Ndatekereza ko mumeze neza cyane. Natwe tumeze fresh. So rero bimeze bite, mpuzani inkuru ikubwira ko invitation ya Ange Kagame wa mukobwa wa nyakubahwa perezida wa Repubulika yamaze kugera hanze. Itariki ni ryari y'ubukwe? Bimeze bite byose ndabiguteguriye muri inkuru ngiye kukugezaho. Ngira nkubwire ngo kanda subscribe niba utarabikora kuri inkuru ya kuri channel yacu ya Isanzure TV. Hanyuma numara gukanda subscribe uzajya ubona amakuru yacu tukugezaho umunsi ku munsi. So rero uyu munsi ngufitiye inkuru ikubwira uburyo invitation ya Ange Kagame yamaze kugera hanze. Igihe ubukwe buzabera cyamenyekanye, aho buzabera hose harahari, ibintu byose birateguye. Wowe ntujye kure, ndaje nkubwire inkuru ntujye kure. Yesero nkuko nabibabwiraga ngira ngo nkuko mubyibuka mu minsi mike yishize habayeho gusaba no gukwa nkuko umuco nyarwanda bisaba. Murabizi yuko mbere yuko umukobwa ashyingirwa mu Rwanda agomba kubanza agasabwa, hakabaho gufata irembo, hakabaho gusaba, hakabaho gukwa. Ibyo ngibyo murabimenyereye mu muco nyarwanda. Rero na Ange Kagame niko byagenze, habayeho gusaba no gukwa n'umuhango wabereye mu rugo rw'umukuru w'igihugu. Aho ngaho ni Rwamagana, ni mu karere ka Rwamagana. Aho ngaho ni kuri Muhazi, ngira ngo murabizi. So rero nkuko twagiye tubagezaho, ni ikirori cyabaye cyiza cyane. Ni amafoto yagiye afatwa n'abantu, ni amashusho yagiye afatwa n'abantu batandukanye. Rero ni inkuru twagiye tubagezaho, ngira ngo iyo nkuru mwarayikurikiranye. Uyu munsi rero inkuru tubafitiye nayo ni nziza cyane, irababwira uburyo Ange Kagame invitation yamaze kujya hanze. Ese bukwe buzabera hehe? Ese iyo invitation imeze gute? Reka nze mbikugezaho. Invitation yanditseho ngo nuko rero ntihakagire umuntu utandukanya ikimana yafatanyije. Mariko igice cya 10 umurongo wa 9 nuko byanditse. Handitse ngo umuryango wa nyakubahwa Paul Kagame n'uwa Cyrille Ndengeyingoma ngo yishimiye kubatumira mu bukwe bw'abana babo Ange Ingabire Kagame na Bertrand Ndengeyingoma. Buzaba ku itariki zingahe? Ntujye kure, ndaje nzikubwire byose mba nabiguteguriye. Buzaba ku itariki 6 z'ukwezi kwa 7 2019. Rero ngabatumiwe bazakirirwa hehe? Nabyo ndaje mbikugezeho. Abatumiwe bazakirirwa rero muri Intare Conference Arena. Ngira ngo nkuko mubizi ni rusororo ku cyicaro cy'umuryango wa RPF. Rero ubukwe buzaba isa 8 z'amanywa. Rero ngo isozi ivuga ngo kwifatanya natwe bizadushimisha. Ati musabwe kuza mwitwaje ubu butumire. Murabyumva, byumvikane yuko niba utaratumiwe ndakwiriye kwirirwa ujyayo. Urumva? So rero rero ni ubukwe buzaba ku itariki 6 z'ukwa 7 2019. Rero ubukwe buzabera muri Kigali Intare Arena. Ni ku rusororo, hariya hakurya. So rero ni iyo invitation yasohotse yamaze kujya hanze. Rero nkuko mubibona ni invitation nziza cyane. Anyway, twabibutsa yuko rero Cyrille Ndengeyingoma ndetse na Bertrand Ndengeyingoma ndetse na Ange Kagame ejo bundi baherutse kujya kirori cyo cyitwa Kigali Fashion Week bari kumwe. Icyo gihe bashimiye abantu babambitse imyenda myiza cyane ubwo bari basohokanye mu kirori. Ngira ngo murabyibuka byabaye ejo bundi. Bashimiye rero abantu babambitse, icyo bita motions nibo babambitse, hanyuma bajyana mu bukwe
ejo bundi rero hashize iminsi itatu byari mu birori bya Fashion Week ngira ngo mwarabikurikiranye twabagejejeho iyo nkuru ese byagiye bigenda bite donc ibyo ni bimwe mu byagiye bigaragaza umubano wihariye aba bantu bakomeje kugenda bagirana mu by'ukuri mu kugwa Perezida Paul Kagame ngira ngo murabizi ko ari umwana wa kabiri nyuma ya Cyomoro Ivan akaba rero umukobwa wenyine wo mu muryango rero umukobwa wa Perezida wa Repubulika ejo bundi yanyuzwe n'imyenda yakorewe mu Rwanda we n'umukunzi we bari bambaye mu birori bya Rwanda Fashion Week byabaye mu cyumweru gishize yahari rero ijoro ryo kuwa gatandatu ku itariki 8 Kamena 2019 niko habaye ibirori by'imideli bya Rwanda Fashion Week 2019 byari bibaye ku nshuro ya kane herekanwe imideli itandukanye yahanzwe n'abanyarwanda ndetse n'abanyamahanga bari babiri baturutse muri Nigeria ibirori byitabiriwe n'abantu bagera kuri 500 barimo n'abana b'umukuru w'igihugu barangajwe imbere n'ubuheta bwe Ange Kagame n'umukunzi we Bertrand Ndenge Ingoma urumva ibyo ngibyo ni bimwe mu byagiye biba mu bihe bagiye bagirana n'umukunzi we urumva ubwo rero ibyo ni bimwe mu bihe bagiye bagirana n'umukunzi we nyuma y'uko habaye igikorwa cyo gusaba no gukwa uyu mwana w'umukuru w'igihugu rero hari hategerejwe of course abantu benshi bari bategereje igihe ubukwe buzabera hari hategereje igihe bizabera nicyo kintu cyari gitegerejwe wenda mbasubije inyuma gato ngo mbibutse ukuntu byagenze ubwo habagaho gusaba no gukwa byabaye kugira ngo hashize amezi atatu arenga nagira ngo mbasubize mbereke ukuntu byagiye bigenda mbereke n'amafoto yabiranze mbereke n'ukuntu byari bimeze ubwo habagaho gusaba no gukwa muri uwo muhango wabereye i Rwamagana mu rugo rw'umukuru w'igihugu rumba yes ni navuga ngo ni ibirori byari bitegerejwe n'abantu benshi kugira ngo murabizi ni ibirori byari bitegerejwe n'abantu benshi cyane cyane abanyarwanda bakunda gukurikirana amakuru atandukanye agenda acicikana abavugwa hirya no hino so rero uyu munsi niyo nkuru nari ngufitiye nkubwira uburyo invitation Ange Kagame yamaze kujya hanze hamaze kumenyekana igihe amatariki y'igihe ibyo byose bizabera donc ubukwe buzabera nk'uko nabikubwiye rero buzaba ku itariki 6 z'ukwa karindwi mu kwezi gutaha muri uyu munsi turi mu kwa gatandatu n'ejo bundi mu kwezi gutaha aho buzabera na hababwiye abatumiweho bazakirwa na hababwiye ngira ngo nabagejejeho yuko umuntu ugomba kujya muri ubu bukwe agomba kugenda yitwaje ubu butumire so rero nk'uko nabibabwiraga rero mbasubije inyuma gato ngo mbereke ukuntu byagenze mu muhango wo gusaba no gukwa mu muhango wabaye mu mezi abiri ashize byari ibirori bibereye ijisho abo mu muryango w'umukuru w'igihugu ndetse n'umuryango wo kwa Cyrille Ndenge Ingoma nibo bari muri ibi birori byose rwose bibereye ijisho rero byabaye ari ibintu bidasanzwe namwe murabyumva ibirori by'umukuru w'igihugu byari ibirori bidasanzwe rero umwana w'umukobwa ngira ngo esteemed imyaka isaga 20 agera kuri 27 yari amaze gukoresha ubundi rero twabagejeje inkuru y'uko yarangije icyiciro cya gatatu cya kaminuza masters yakuye muri Columbia University iyo ngiyo ni New York muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika aho rero yarangije icyiciro cya gatatu cya kaminuza rero ni umwana wa kabiri w'umukuru w'igihugu akaba mu by'ukuri akurikira undi mwana w'umuhungu so rero twavuga mu mana ku maco ya YouTube ni Sansure TV bakunda ngufitiye n'aya ngaya ndatekereza yuko ari meza kuri wowe yakuguye neza kandi yumvise byinshi cyane rero donc nk'uko nabibabwiraga rero bya birori byabaye ku itariki 20
makumyabiri n'umunani tariki makumyabiri n'umunani z'ukwezi kwa cumi n'abiri umwaka ushize yarasabwira nakobwa n'umusore bakundana witwa Bertrand Ngingoma mu muhango wabereye mu rugo rwa Perezida Kagame mu Rwamagana umurenge wa Muhazi akagari ka Ntebe n'umudugudu w'Urugwiro watumiwemo abo mu miryango yombi n'inshuti. Ubu rero Ange Kagame ageze imyaka 26 n'umukobwa ukurikira imfura ya Perezida Kagame yize amashuri mu Rwanda no muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Umusore rero yamusabye ayisumbuye i Kigali hanyuma kaminuza ayiga muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika nka Massachusetts University of Technology esteemed engineering mu cyiciro cya kabiri icyiciro cya gatatu cya kaminuza yiga architecture muri kaminuza. Bertrand Ngingoma akabazwe nka Billy ari mu kigero cy'imyaka nawe 25 y'amavuko arangije kwiga vuba aho yahise agaruka mu Rwanda umuhungu wa Sirende Ngingoma wikorera ku giti cye. Ni ibiro rero byari bibereye ijisho ndetse byiza cyane nk'uko mugenda mukomeza mubibona. So wanatwe ku wacu wa YouTube n'Isanzure TV tubafitiye amakuru menshi cyane amakuru ahandi. So ntimujye kure rero turabakunda. Salamu shalom.